abakicukiro n'abandi bavuye hirya no hino mwiriwe mumeze neza muraho abinyuma hariya turi kumwe turumvikana mwaramutse mwiriwe muraho mumeze neza ndabashimiye cyane maze rero mfite ikibazo cy'aho nyahera n'aho nyasoreza ariko ari Dorin ari Jackson ari Abudara ari Sandrine ibyo batugejejeho bikubiyemo byose ibyo tumaze kugeraho mu myaka 30 ishize ibyo tumazemo ibyumweru 3 bishize ndetse erega Kagame ni mwe namwe muri Kagame kandi twese turi FPR turi inkotanyi ndetse tukaba n'intare twese murakoze cyane icyo navugiraga rero ko bigoye kumenya aho mpera n'aho nsoreza ibyo kubabwira biragaragara ko hano hari aho gusorezwa uru rugendo rw'ibyumweru 3 tumaze gushyira ndabashimiye cyane ukuntu mwaje muri benshi cyane ariko si ubwinshi bw'imibare gusa ni ikimenyetso mwakoze cyane ni ikimenyetso cy'ibikorwa nabyo byinshi kandi bizima rero urugendo rw'imyaka 30 tugenze ndetse imbere yacu hari FPR naho tugeze mu by'ukuri iyi mibare ni ikimenyetso cy'u Rwanda rwasubiranye rukaba u Rwanda rw'abanyarwanda bose tukaba bamwe ndetse reka
bishyire mu kinyarwanda cy'umugani. Ibyari inyeri, inyeri murayizi, abazi kinyarwanda. Ibyari inyeri byabaye inyanja. Ikindi byabaye bivuge mu rurimi rw'amahanga, it's a political phenomenon. Niyo mpamvu benshi batabyumva neza, cyane cyane abo hanze batari abanyarwanda. Iyo bavuga u Rwanda, utavuga u Rwanda we ibyo biramureba, nta nubwo namurenganya. Ariko niba ushaka kuvuga u Rwanda, ukwiriye no kurumenya. U Rwanda na kera abanyarwanda bari bamwe, ibivuze ko batari batandukanye. Ariko iyo byageraga ku Rwanda, ku Bunyarwanda, babaga ari bamwe. Imyaka rero ibaye myinshi tutari bamwe, ubu twasubiye kuba bamwe. Ubu bwinshi ububwishi n'icyabazanye hano nicyo bivuze. Ni umugambi umwe n'abanyarwanda bahuriye hamwe kubaka igihugu cyabo, nta usigaye inyuma. Ndetse ubumwe bundi kibugaragaza ni ukubona ab'imitwe yindi ya politiki ifite ukundi batekereza bahuza na RPF nayo ifite ukundi tekereza tukajya hamwe. Ubundi aho ibyo byose byaturutse batubwira ko ariko baranatubeshya, kuko ari nk'igihugu cyangwa ibihugu bimwe bifite amashyaka abiri ahora asimburana ku butegetsi. Rimwe iryo shyaka rikaba ku butegetsi igihe kirekire kugeza igihe irindi rizarisimburira. Ariko byagera muri Afurika, byagera mu Rwanda, bakatubwira ngo amashyaka agomba kuba menshi menshi ndetse atagira ahagarukira, kandi bo bafite abiri gusa aho arasimburana. Ndetse byaba umugambi w'ibyo bihugu bifite abiri gusa kugirira nabi ibindi bihugu, kuko akenshi bagira nabi ntabwo bagira neza, ya mashyaka akajya hamwe akaba imwe, ikaba ishyaka rimwe, kubera ko bafite umugambi wo kugirira abandi nabi. Kuri twe rero byagera mu Rwanda kubera amateka yacu, uko tugenze urugendo rw'imyaka 30 ishize, ariko n'amateka
mabi yabanjirije aho ngaho. Iyo phenomenon icyayiteye ni ukwishakamo ibisubizo byacu nk'Abanyarwanda, tukaba tugeze aha bigatuma abantu bumva ko tubaye nk'uko batadushakaga ko tuba. Ariko muri iyi si nubwo bisanzwe mu Rwanda twahisemo ngo tuzaba uko dushaka kuba. Ntabwo ari uko umuntu wundi uwo ari we wese yashaka kutugenera uko tuba. Ibyo rero ntabwo ari jye ubyumva gusa, ntabwo ari FPR ibyumva cyo gusa, ni mwese, ni twese, n'utari FPR n'utari jye. Umugani nawaciraga w'inyeri yabaye inyanja nicyo bivuze. Imyaka 30 ishize bigitangira cyari ikintu gito cyane, ndetse abantu batabona, abantu bari mu kababaro, turi mu kababaro twese k'ibyabaye mu gihugu cyacu. Ariko baho tugeze nta utabibona, nta utabona urwo rugendo rwacu naho rutugejeje, gukuba Abanyarwanda bamwe bubaka igihugu cyabo uko bashaka kibabereye, ndetse nta n'undi duhutaje. Rero icyazanye hano murakoze cyane, icyanzanye hano kuganira namwe kandi nzi mwumva n'Abanyarwanda gukomeza urugendo rwacu rw'ubumwe, rw'amajyambere, ndetse rufite umutekano usesuye. Nzuri sana. Icyo gihe nibyo duturukamo kandi zaba bituvuyemo, ndavuga cyane cyane mbishingira kuri mwebwe urubyiruko rw'uru Rwanda. Turi kumwe cyane. Iby'amatora bizaba ejobundi, jye mbibara nk'ibyabaye. Niho mpera rero jye mvuga ibizaba nyuma y'amatora. Niyo mpamvu mvuga gukomeza umutekano, niyo mpamvu mvuga gukomeza inzira y'amajyambere, niyo mpamvu mvuga
inzira y'ubuyobozi bwiza bushingiye ku guhitamo ariyo demokarasi. Ibyo abandi babavuga batuvuga ntibikabatesha umwanya, ntabwo byicaga. Hica ubutindi, hica kubura umutekano, hica kugira politiki mbi, nibyo byica. Naho ubavuga nabi ntawe byica. Ahubwo abo ngabo asante sana. Ahubwo rero nabwiye ko bitica, ahubwo ababirimo bari muri ibi byo kutuvuga nabi nibo bicwa n'agahinda. Nababwira iki rwose? Ikindi aho ngabo ni nabake cyane nabatumva. Ikindi batazi bari bakwiye kuba bamenya mu myaka 30 ishize kugeza uyu munsi. Uko badukora ibyo niko tugira imbaraga kurusha. Ni nk'ibyo ngibyo rwose. Mwebwe rero urubyiruko rw'u Rwanda, mwige, mukore, mujyane n'amajyambere ageze, mutange umutekano, hanyuma ibindi ni inyungu zacu zigere kuri buri wese. Je narangije kubumva. FPR yo yarangije akazi kayo ko kugira ngo abantu bumve, ubu ahasigaye ni ibikorwa. Sibyo? Ubwo tuvuga FPR tuvuga nabo dufatanije nabo, ndetse tuvuga n'abanyarwanda bose. Sibyo? Reka rero nanjye nsoze nshimira abo twabaye hamwe ibi byumweru bitatu bishize, bahereye ku baririmbyi, ku bandi bose n'abandi bari hano batari abaririmbyi n'abatazi kuririmba nkanjye barimo
nabashimira cyane cyane nabashimira mwese namwe na hantu twagiye gahaje abantu bake nicyo navugaga cyabyabindi abantu batarumva neza iyo babona ujya ahantu 17 buri hose hakaza abantu batari hasi y'ibihumbi 200 300 bigenda bigakabakaba muri 500 ibihumbi 500 ndetse bikarenza nk'uyu munsi ntahirize rero ibingibi you can't fake unity you can't fake excitement you can't fake a turn up like this one You can't. Ntabwo wabihimba, ntabwo wahimba ubumwe, ntiwahimba ibyishimo, ntiwahimba imibare nk'iyi yaje, ntiwahimba bahora baza buri munsi. Ugomba kuba uri umusazi. Ariko nuko guhimba niba kubaho nyamara mbabwira ngo bobo bakugerageje ko babuze abantu ntabwo ushobora guhimba amajyambere ntushobora guhimba ibintu ibyo ari byo byose nta nubwo wahimba kuba FPR ariko ubwo buzima nabwo bw'ubuhimbano ubundi abantu babushakamo iki ubuzima bw'ubuhimbano urumva ko butaramba nta nubwo waba uriho sibyo rero nyine ibyo kwishimira ibikorwa byiza ibyo kwishimira insinzi ya FPR ibyo kwishimira byose dukwiye kwishimira ibyo rwose mujye muntumira nzabyitabira Zaza. Nibyo cyane. Mwakoze. Musigarane imigisha gusa.